ikigo cy'amashuri cyahani wacu mu Rwanda mperutse gusura, nsanga bamaze kugera ku rwego rushimishije mu kumenya uburyo bwiza bwo guha umunyeshuri ubumenyi buhagije bwabasha kumubeshaho no kumuteza imbere mu gihe gito gishoboka. Iyo urebye ukuntu abanyeshuri bo muri iki kigo biga, uba ubona bameze nk'abakozi barambye mu kazi, kuko nabo biga bakora nk'uko ubushakashatsi bugezweho bubidushishikariza. Ibi biterwa n'uko iki kigo cyateguye ibikoresho bihagije byifashishwa mu mashami ngiro, kikanagira imikoranire ya bugufi n'ibigo bifasha abantu mu bijyanye na tekinike, bakohereza abanyeshuri baho bagatangira kwimenyereza akazi hakiri kare, ku buryo bajya kurangiza kwiga baramaze kuba nk'abakozi barambye mu kazi. Bafite abarimu bahugura inzira zose zo guha umunyeshuri ubumenyi bukenewe ku isoko mpuzamahanga ry'akazi. Abanyeshuri barangije bafite amanota meza, iki kigo kibashakira akazi, bakanahabwa amahirwe yo kubona uburyo bwo gukomereza amashuri yabo muri kaminuza zikomeye zifitanye imikoranire n'iki kigo. Narahageze nsanga abasore n'inkumi bazi kujagajaga mudasobwa badasitara, ku buryo nta kibazo mudasobwa yawe yagira icyo ari cyo cyose ngo bananirwe kugikemura. Abanyeshuri bazi gutegura ya mafunguro y'abanyacyubahiro, bafite ubumenyi bwabemerera guteka muri hoteli iyo ariyo yose ku isi. Abasore n'inkumi baza amateka n'ibice nyaburanga by'u Rwanda, bimwe bizindura ba mukerarugendo bakanamenya kubaganiriza badategwa. Ubumenyi nk'ubu babuhabwa n'ikigo bita ITS giherereye Gasogi urenze gato ku Murindi. Bafite aho bafashiriza abana barwaye n'umuganga wo kubakurikirana. Bakagira ubusitani bwiza bufasha abanyeshuri gutekereza neza, bakagira ahagenewe imikino n'imyidagaduro. Ubwo ibindi bigo byinshi birimo gufungwa kubera kutuzuza ibisabwa, iki kigo cyo cyahawe amanota na leta nyuma yo gusanga ibipimo byacyo by'ubuziranenge ari nta makemwa. Ushobora kumva ko kwiga kuri iki kigo bihenze, ariko biratangaje ukuntu abanyeshuri baho batanga umusanzu uri hasi cyane ugereranyije n'indangagaciro z'iri shuri. Barimo kwakira abanyeshuri bose barangije mu cyiciro rusange n'abandi bantu bose bifuza kwiga amashami nka computer science yiga ku mikorere ya mudasobwa, culinary arts ishami ryiga ibijyanye no gutegura amafunguro ya kijyambere, na tourism nk'ishami ryiga ubukerarugendo. Wahanyarukira mu masaha y'akazi cyangwa ugahamagara kuri 0786 76 44 34, bakagushyira ku rutonde rw'abanyeshuri bazahiga muri uyu mwaka twinjiyemo wa 2019. Uku ni ukuri buri wese ubishatse yamenya ku buryo bumworoheye. Umunyeshuri wize muri ITS abasha guhatana ku isoko mpuzamahanga. Red Blue JD. Red Blue JD. Bagombaga kwitangira igihugu bamena amaraso ku bushake kugira ngo abe igitambo cy'insinzi y'ingabo. Abo bantu nibo bitaga abacengeri bivuga batabazi. Urubanza rwaje gukomera bigeraho umwami yiyambaza abandi bagabo, maze abiyambajwe nabo baca urubanza mu nzira ya Gisizi. Kandi ubwo bose bakoreshaga imvugo ikenetse mu rwego rwo kugaragaza ubuhanga bwabo no kwemeza umwami ko bashoboye ibyo bakora. Ku ikubitiro Rujugira yiyambaje umusizi Nyamugenda, maze nawe aruca mu buryo bwiyemera mu gisigo yise iyo urubanza rugombye abakuru. Mu cyanzu cye Nyamugenda yavuze ko abacengeri baruta ingabo, byumvikane ko yari ku ruhande rwa Muhabura. Muhabura yunze mashotora abagorozi, umusizi wari ku ruhande rwa Karimunda agira ati: "Mbwire bagorozi umunsi ugumye." Bagorozi nawe ntiyari pfanye, ahubwo yamusubije mu gisigo yise "Zemeye inganzi ngoko." Aha bagorozi yabwiraga Muhabura ko ibyo yamubwiye byatumye nawe abyutse inganzo ye, niko kumwereka ko atamurusha gusiga. Uyu nawe mu cyanzu cye yavuze ko atagaye ingabo kandi azi icyo zamaze. Ibi bishimangira ko yari ashyigikiye Karimunda. Rujugira wari intore cyane, abibonye nawe ashaka kwerekana ko atari umuswa, agira atya abazimiza bakiranura ati: "Wowe Muhabura umeze nk'imbyeyi itaha itavumeye, kandi nawe Karimunda umeze nk'icyobo kivuna imbyeyi." Bombi batashye buri umwe wese yumva ko yatsinze, bituma abahungu babo nabo batunganira mu bisigo. Mwene Muhabura uwo ni Ndangamira, yabikoze mu gisigo yise "Ingabo zigomba uzijya imbere." Nawe yunga mu ryase yiyemeza ko abacengeri aribo batera insinzi ku rugamba. Mbaraga y'abagore yamushubije agira ati: "Urubanza ruhari ntirukumburwa." Yashakaga kuvuga ko urubanza rwaciwe bidasubirwaho, bityo Ndangamira yakagombye kwemera ibyo umwami yanzuye. Aha nashakaga kukwereka ko Cyilima yari umwami ukomeye mu by'intambara, politiki n'ubutabera, nk'uko twigeze kumubona n'igihe aciye iteka ry'umunani, bikagaragaza n'agaciro yahaga abaturage be, kuko nta cyemezo yafataga atabanje kumva icyo babivugaho. Byerekana ko yari umwami ugisha inama. Ibi byose ariko byaturutse ku bihe bikomeye yimyemo ingoma, haba imbere mu gihugu aho yabanje guhanga.
guhangana no gutsinda intambara yo kumaranira ingoma na bene se Karemera na Nama ndetse n'umuhungu wabo Bicura bya Rwaka ariko cyane cyane guhangana n'abami bamuzengurutse bari bamaze kumusananira ngo bamutere bavogere u Rwanda ibibazo byose yahanganye nabyo kandi akabitsinda nibyo byatumye bisohokana mikuzo ritazasibangana mu mateka y'abami bayoboye u Rwanda ni radio huguka ku 105.9 FM ikiganiro nibiye n'amateka Gende Jean Pierre Ndekezi nawe ufite uruhare rukomeye muri iki kiganiro tugezeho ikibazo icyifuzo cyangwa inyunganizi byatuma urushaho kunogerwa n'ibiganiro bitaha ohereza email kuri ibihenamateka@gmail.com cyangwa ohereza ubutumwa bugufi kuri telefone 0781 41 41 941 cyangwa 0728 41 44 kuri Facebook urandika radio Huguka ijanagata wa nivichikenda FM Ahabira tugaragariza neza ko nubwo muri kiriya gihe u Rwanda rwari rudafite abanditsi kubw'inyuguti zari zitararusesekaramo bitari birubujije kugira abahanga bahanitse ubuhanzi nk'uko maze kubyiyumvira si ibyo gusa kuko nana kubwiye ibya Kirima na Kalira nkubwira imvano y'insigamigani igira iti ntabyera ngo de twashoje nkwereka ko Kirima Rujugira yari umubyeyi uzirikana kandi uzikurera kuko yazirikanye urukundo yakundaga Kalira akabigaragariza mu kurera neza abana yamusigiye aribo Sharangabo na mushiki we muri kanwa ndetse ngusezeranya ko nibinshobokera nzanabageza ndavuga wowe n'abandi ku nkomoko y'insigamigani igira iti yarezwe bajeyi cyakora n'ubyumva utyo ngo ukeke ko uyu mwami yabyaye abana babiri gusa Rujugira yabyaye abana benshi bivugwa ko Kirima Rujugira yabyaye abana ijana rubanda rurabakunda cyane kubera ubwumvikane bwabo babonaga ukuntu bangana batyo ariko ntibagira akantu kabacamo kandi bagakundana bitadohoka bituma babita abatangana bene Rujugira ijana rizira umusago ngarutse kuri bajeyi uyu bajeyi nashatse kumuhuza n'aya mateka nako sinange wamuhuje nayo kuko yarimo rwose kuko ari umwuzukuru wa Kirima na Kalira nk'uko tugiye kubibona ariko mbere gato dore ko mwamaze kugera ku murongo muri benshi reka mbasogongeze no ku nganzo y'insigamigani ubundi mbagerere kuri bajeyi n'imvano y'insigamigani bamusanisha inkomoko Insigamigani ni zimwe mu ngeri z'ubuvanganzo nyarwanda zikaba zaragaragariraga cyane mu mivugire mu migendere mu myumvire mu mikorere no mu mibereho y'ubuzima bwa buri munsi bw'abanyarwanda ijambo insigamigani ryendeye ku magambo abiri y'ikinyarwanda ariyo gusiga n'umugani nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda bigaragaza umugani ni ipfundo ry'amagambo atonze neza gacamigani yakagiriyemo ihame ridutoza gukora iki cyangwa se kudakora kiriya mbese muri make umugani ni umwanzuro w'amarenga y'intekerezo ijambo gusiga ni ijambo risanzwe rikoreshwa mu kinyarwanda aha rikaba rishaka kuvuga kugira ikintu runaka usigira umuryango mugari uzajya ukwibukiraho kikaba umurage wabo w'ibihe bihumbi insigamigani yo ni ahantu cyangwa se abantu babaye abagenuzi b'imigani ubwabo cyangwa se inkomoko yayo kimwe n'ibindi rubanda bagenuriyeho bakabigira iciro ry'imigani nk'inyamaswa inyoni n'ibindi aha ni naho havizi n'ibirari by'insigamigani bikaba bishaka kuvuga inkora yaho ikintu cyanyuze kigana hanaha bikaba kandi bivuga amayira bakomotseho amagambo yabaye umugani banyuzemo igihe iki n'iki ku buryo ubu n'ubu cyangwa se uko byagenze atari ya yindi bari umupfu izi nsigamigani zikaba ziri mu ngero ebyiri ari izi nsigamigani nyirizina ndetse n'insigamigani nyitiriro insigamigani nyirizina niza abantu bazwi neza amavu n'amajyo ku buryo rubanda bemeye kwigana imigirire yabo n'umuvugo isanzwe igakoreshwa bigahinduka inyigisho y'ihamye reka dufate urugero rwa Ntambabazi wa Rufangura wagize ati ndatega zivamo Rugaju rwa Mutimbo ati nguye mu matsa Nyiramataza Mukarukari ati ngiye kwangara Nkana ya Rumanzi batarigiza Nkana bajeyi basharangabo bati yarezwe bajeyi n'abandi benshi bene abo nibo bakomotse insigamigani nyirizina batatu babanza babaye abagenuzi b'imigani b'ubwabo naho babiri bandi babaye imvano yayo hakaza none insigamigani nyitiriro izizo ni ibindi rubanda bagenuriyeho bikaba iciro ry'imigani urugero nk'umunyamaswa impyisi harya ko kuvuga ari ubutaruka nk'iriya musheru ipfana
Maniki na Mutamu inyombya mu nyoni yahagaze mu itongo rya Rugaju itimbatera kara igikeri bati gikeri utahe ni ntaki kitimfana iki nibiguruka buryo ibyo byose uko ari bitatu babitwerereye amagambo y'abantu bahishiriye kubera umwanya bafite mu gihugu cyangwa se mu muryango wubashwe sibyo ubwabyo byivugiye ayo magambo kuko tuzi ku inyamaswa zitavuga Tubanze noneho turebe imirangururire y'insigamigani barangurura ibirari by'insigamigani bagaragaza inkora naka yanyuze mu bwe cyangwa iyo gacamigani we yahimbiye kunyuza mikindi yitiriye amageza yavuye mu mugani bata umugani uyu n'uyu uwakomotse kuri naka na kanaka cyangwa se na nyiranaka bakigisha cyangwa se bakibutsa imimerere yo guhimba kwe ishobora kumera nk'iya wa wundi wa mbere bakurije n'urwigano urugero rwa mbere ni nk'urugero rw'umugani baca bavuga ngo arimo gishegesha ntavura bavuga ko wakomotse kuri gishegesha cya bungura wo mu bibungo bya mukinga mu nduga na bugabo wo mu bugesera ahasaga umwaka w'igihumbi magana atandatu ku ngoma ya mibambwe gisanura wamamaye kuko gishegesha yayoboye abanyarwanda gutera ubugesera agakuza bugabo amata mu kanwa ari bwa kigabane yamubereye kirogoya kuko yamunyagishije inka atarazimara na kabiri iyo rero amaronko ajemo kirogo yiyavutsa nyirayo nibwo bagira bati arimo gishegesha ntavura ubwo baba bigana bugabo wamaze kunyagishwa na gishegesha akavuga atyo atarimo gishegesha ntavura reka noneho tugaruke mu muryango wa Cyilima Rujugira turebe inkomoko y'insigamigani yarezwe bajeyi Uyu mugani baca ngo yarezwe bajeyi wakomotse kuri bajeyi basharangabo rya Rujugira rwa Mazimpaka ahayinga umwaka w'igihumbi magana arindwi bawuciye babonye umwana cyangwa se ndetse n'umuntu mukuru w'ipfa yarezwe bajeyi umwami Yuhi Mazimpaka yari atuye ku ijuru rya Kamonyi yari umugabo uhamye w'igikundiro n'urukundo akarugira ariko ngo ntirumuhire nk'uko yabyivugiye mu gisigo singikundo kundi uyu mwami nyine yari n'umusizi ariko ngo akagira n'ibyago byo kurwara amakaburo ni ukuvuga ibisazi mu mivugire y'icyo gihe umwami ntiyasaraga bavugaga ko yarwaye amakaburo byo kumwubaha ikindi Mazimpaka ngo yarafuhaga cyane ndetse n'abahungu mubi ni naryo ryacuze inkumbi muhungu we Musigwa yakundaga cyane ngo amuketsemo umujura ku manywa y'ihangu ariko abandi bakavuga ko yamuketse ibindi burya rero ngo arimo gishegesha ntavura kandi umwami ni abagenderaga ku ifuha rya Mazimpaka bakajya bamuteranya n'abana be bituma bahigara bahihibikanya kugeza ubwo yishe uwitwa Musigwa yakundaga cyane ngo amwitiranyije n'umujura ku manywa y'ihangu ariko abahanga bakavuga ko yamuketse ibindi byatumye amwivugana amaze kumwica yigunga mu nzu iminsi itatu nibwo yasohokanye igisigo cyitwa singikunda ukundi aho yagiraga ati nkunda ibyo nkunze ntibinkundire aho kunkunda birankuka bikagika amagoma gukungika iyo kure gukunda igitagukunda n'imvura igwa mu ishyamba Musigwa amaze kubigwamo uwitwa Rujugira nawe abahunze se yamuhunze amaze kumwicira imfizi atinya ko yamukurikiza Musigwa ubwo ngo muri iyo minsi Rujugira yatirimukiye mu rugo rwa se asohotse imfizi ya Mazimpaka yitwaga Ruhashya yarubagamo ihagarara ku ruhamo rw'umuryango imubuza kugenda iyi mfizi ngo yari akaga yari ishyano uje yaramurekaga kwinjira ariko mu gusohoka akaba atayicaho igira ngo shebuje ahamusanga Rujugira rero wakengaga ibyakurikira yahite kuyicuma yicura inkumbi kugira ngo imubutagende Mazimpaka atahamusanga akamugira nk'uwejo amaze kuyigusha ajya kubwira Karira ibyago agize nuko bigira inama yo gucika acikana n'umugore we Karira bajyana n'umugaragu w'inda baramiye ajyana kandi n'umugore we witwaga Mupfasoni n'umuhungu wabo Rubanza Bigwi nuko Karira akora ku mwana wabo Sharangabo n'agashikike muri kanwa atuka inzoga mu gacuma yenda itabi urushingo inkoni idakwikiye n'umuheha udasohoye ashyira mu gaseke akorera umugaragu wabo Ndabaramiye wari utuye Igihinga na Ruzege bashyira nzira Gihinga na Ruzege ni hari yataba haje kuba Kamonyi baragenda bageze i Bugesera barahakeza barahakirwa biberayo bagubwa neza haciyeho iminsi Mazimpaka yibuka ibyo kuraga ingoma niko gutuma kuri Rujugira ngo ahunguke azamuzungure Rujugira yanga kubyemera kuko yakirekaga kosa muresaresa ngo abone urwaho rwo kumwica nka Musigwa amaze kubyanga i Rwanda bacura inama yo kujya kwiba umugore we Karira bati nagera mu Rwanda akiyumvira imvaho ko ibintu bimeze azatuma ku mugabo we Mwizeze akunda agaruke nuko niko kugenda bazana Karira n'abana be rwihishwa Rujugira atabizi
bamugejeje ku Kamonyi bacura indi nama yo kumwubakira kure yaho bamujyana ku Kivumu cya Mpushi na Nyerenga ubu ni mu karere ka Muhanga nuko Mazimpaka amaze gutanga muri umuna we Muteyi n'Abiru bimika umuhungu we Rwaka ariko amugara bidatinze bavuga ko ari ingoma ya Murashi kuko atarayirazwe na se noneho batuma kuri Rujugira bamusobanura uko ibintu bimeze araza baramwimika yitwa Kirima ariko mbere yo kumwimika ibi nabyo twarabibonye bari babanje kunywesha umugore by'ubwiru kuko yari yaracikanye no kumunywesha kwari ukumuburwa icyo gihe mu Rwanda gucikana n'umugore cyangwa byari ikizira bavugaga ko umugore ari uw'ibwami imyaka 10 y'ibwami uwabaga yarabicikanye nyuma agacikuka umugore yamutaga iyo ngiyo imbwa akayica akabona kugaruka mu Rwanda Kalira bamaze kumwica umugabo wamaze kwima ingoma y'u Rwanda abazaho umugore we n'abana be bari bamwerurira ko umugore yapfuye naho abana bakaba bari ku Kivumu cya Mpushi arumirwa arababara cyane nibwo avuga ijambo ry'agahinda ryahindutse umugani ati nta byera ngo de iyo ni makaringa ndi kumwe na Kalira yashakaga kuvuga ko abonye ikuzo ry'u Rwanda ariko ibizazane bikamwinjira ntaryishimanemo na Kalira yariziritseho bakaruhanira ishyanga ubwo rero ntiyagize amahirwe y'uruhehemure kuko yavanze impundu n'amarira nicyo cyatumye avuga ngo nta byera ngo de ashaka kuvuga ko nta uhirwa na byose gusa uretse no gukunda Kalira bihebuje Kirima Rujugira yari n'umubyeyi uziri kandi uzikurera nuko atumiza abana be bombi muri Kanwa na Sharangabo abubakira urugo rw'imbonera nkaho yarwubakiye nyina yakundaga cyane abaha n'ibihe byo kurarirwa igihe cyagera akaza muri urwo rugo yabubakiye akarumaramo iminsi iruti yo mu zindi ngozi abakundwa akaza mu kigwi cya Kalira Sharangabo amaze kuba umusore Kanwa wamaze kuba inkumi Sharangabo baramushakira ararongora byara umwana w'umukobwa bamwita Bajeyi amaze kuba inkumi sekuru Rujugira amushyingira Rugira rwa Semakamba ya Busikete uyu w'umukurambere w'abasikete Rugira atahira kwa Rujugira igihe cyo gutaha kigeze Rujugira bahumurera n'ubugoyi ibirongoranwa Rugira n'Abajeyi bamaze kugera mu butware bwabo Bajeyi ayoberwa iby'urugo n'imirimo yerekeye abagore bakize gitware bimaze kumuyobera inkuru igera kuri sekuru atumiza Rugira ariko Rugira atinya kumubwira ubupfayongo bw'umwuzukuru we noneho Rujugira yitumiriza Bajeyi ubwe ahageze amufatiraho yoherereza Rugira undi mwuzukuru we witwa Nyamashaza abinshumbushanyo ya Bajeyi Bajeyi agumaho arandagara cyane bukeye rubanda bakamukwena bamufatiraho babona umwana wibuze uburyo yipfayonza gitesi cyane cyane w'umukobwa batinya gucwa ugiye kwigira ka Bajeyi yananirana bati mwene naka ni mumureke yarezwe Bajeyi kuko bamutetesheje akaba umupfu utazi ururo n'icyatsi akaba Bajeyi ba Sharangabo rya Rujugira rwa Mazimpaka kurera Bajeyi rero bikavuga gutetesha umwana apfayonga ngibyo bya Bajeyi ba Sharangabo umwuzukuru wa Kirima ngimvo n'imvano y'uyu mugani yarezwe Bajeyi ibi kandi nawe wabyisomera mu birari by'insigamigani igitabo cya mbere cyacapijwe n'ingoro y'umurage w'u Rwanda Ninasoreje ikiganiro ibihe n'amateka cy'uyu munsi ibihe n'amateka ni ikiganiro cya radio Uguka njye ukigutegurira kandi nkakikugezaho ndi Jean Pierre Ndekezi hari abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo hari icyo wakora ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera bafotora ibikorwa byawe bagasobanura ubuziranenge bwabyo bakanabimurikira abakiriya bafotora abageni bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo wahamagara kuri 0788 36 53 55